bakinye n'abantu bameze nk'abagabo ubarebe inyuma bameze nk'abagabo you've killed yourself rwose grace nzahora mbikubwira iteka iwanjye ngiye kuyivuka iyo mpagaze iwanjye kuyivuka ikabarondo mandebe waba grace nta no kwivuka iwacu yanjye kwa grace ntago sabarande oya urumva ntabari ifite nibiki byari byose ni umuvandimwe kubivuga ni icyaha ni umuvandimwe urumva kubivuga ni icyaha erega toza icyo gero icyo gero urimo uravuga ngo umutoza wa equipe nationale se kwa ngira ngo nuko akiza abanyegana ko bazanya abakinnyi batari no wewe kuri waravuga atabashije banje twa arababonye barikiri babara dushira ibintu muri context yabyo ibo butumwa birimo bishaka kuvuga ni iki umutoza wa equipe nationale c'est pas n'importe qui ntago ari gitangaza ko hari umufana ushobora kuba yaravuze nk'ibyo yibereye muri grade si gitangaza but you as one of the national representative muri icyo gikorwa mu yandi magambo ambassadeur w'igihugu aho muri icyo gihe c'était déplacé ibyo ntubitindeho c'était ibyo ntubitindeho ntuje kuri doko ni nkuko ni uyu mukinnyi aza kubivuga kuri iyi byashoboka katazagaruka muri equipe nationale abantu bajye babyumva ngo rero bose nibazaga ko bose nicyo kintu babwiye umutoza bava kwishyura ikindi mushaka abantu bumva ni that ambassadorship role bari abantu biswe kubahagarariye igihugu baba bafite mzenge afite ikibazo gikomeye buna uri kumwe na Jado kandi ishobora kuba yumvikana ariko ngiye point yange iroroshye uvuze ko bakurushije bitwaye before going into anything ugiye ugishaka il faut pas chercher midi à 14 uvuze ko ikipe ya Ghana iri ku rundi rwego yaturushije twatsinzwe biragaragara ko na match yaretu izatugora kurushaho bazaba ari mu rugo birasaba ko edicyo zikurikiraho twitegura kurushaho birasaba ko dukina ku buryo buhora kandi ibyo byose bisaba umuntu ibyo byose she harimo avuga ugiye muri interview yose uyu mubyeyi yarabivuze ugiye muri interview yose ariko no kuvuga ngo byari byoroshye cyane gusobanura ibibaye hariya inyamirambo utirinze ujya muri body shaming language je dora kagese ngiye numva katagomba kuba muri aba kutoza bacu kuko baba bangana kose mu mpira w'amaguru niye mpamvu muri iyi minsi mu mpira w'amaguru niye mpamvu gutsindwa bishakirwa indi mpamvu iri hanze y'ikibuga kurusha mu kibuga kwera iki kuko icyo tutaba sportif tu simple pas c'était de presse kuko igihara hangaha ni twumvikane ugiye muri context ya interview ya grace turabyumvikana ukayishyira muri context yayo ibishe harimo asobanura nibyagarutseho uyishyize muri context yayo ariko imvugo yakoresheje umuyoboro yatanze mu bwo butumwa uzara umuyoboro uhita nk'uko ferwa filimi bigaragaza ubuyobozi bw'ishyira muri cy'umupira w'amaguru mu Rwanda buramenyesha ko ibyatangajwe n'umutoza w'ikipe y'igihugu y'abagore kubakina ibikipe y'igihugu y'abagore ya Ghana garukiraho ngo si point bavugaga aba bundi morphologie imiterere y'abakinnyi ba Ghana ubundi yamurebagaho iki niba ari match internationale iri mu mategeko babihabanye n'indagaciro zayo yes ubundi yamurebagaho iki yes komeza itangaza urumva bihabanye n'amahame n'indangagaciro by'ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru mu Rwanda higa ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru mu Rwanda ari under CAF CAF under FIFA naho turakangurira abanyamuryango ba Ferwafa kwirinda imyitwarire cyangwa imvugo zitavuga ukuri zidafite ishingiro kandi zitarimo ubunyamwuga nyuma y'iyi nkubiri n'izindi mvugo zijya zibahangaha I expect nabandi kuzandikirwa amatangazo nk'aya. Ibyo ni icyo nari gusorezaho. Ibaye kuri grace izi mvugo zitavuga ukuri zihabanye n'ubunyamwuga. Zirengera. Murafunguye uzajya ubivuga muzajya muhana. Kuko hano grace nawe mwatubwira ya mwana muhanya ariko amakuru avuga ko ejo atazagenda. Nyuma y'iyi ntuza umunsi ubona ko kuko itandukanyije n'undi kiba gisigaze ni. Impamvu zidafite ukuri. Uwo grace ntibikureba ibyo abakinnyi bahagana bari muri nome zabo firwa fishatse kuri gifite nandi yaca n'ibiki watsinze. Ubundi tuvugishije ukuri ibyo bintu ubundi bifite ishingiro ubundi n'iby'umunyamwuga ariko si iby'ubunyamwuga bigera ku rwego rwo gukura umuntu mu nshingano yari arimo
Harini ntuza hari kwirukanwa gakuba mu cyane nyeka ko buriya uko mbikeka nyereye kuri anero yo interview shoko kugeza kuri uwo sidikije kibazo baje n'ikizima kurwa mu nshingano ariko meye kuri anero yo hejuru jado wasomye buretse gato buretse sidike hari ibintu amagambo yavuze n'ibyo interview umuntu amaze gutsindwa ibitego birindwi arababaye cyangwa bijyagira kurwa uko umuntu akurwa mu nshingano ze thank you so much sidi nkubwiza ukuri ndabikubwira nk'umunyarwanda nakubwira nk'umunyarwanda uri mu Rwanda muri 2023 niba hari uzakine n'ibindi byose hano muri uru Rwanda nuzakine n'indangagaciro muzi iki gihugu kirimo kigenderaho kizwiho mu rwego mpuzamahanga one of them ni agaciro ku mugore ni don't touch umukuru w'igihugu bwa yarabyivugiye ngo ku mugore muri uru Rwanda ni don't touch niwe wabyivugiye ku rwego n'indira sirifu play jado iri anterure ya mbere ubone ni imugari amahirwe nuko yabivuze mu kinyarwanda bikaba binake mu kihani wacu mu Rwanda wabibona iki kwabanyagana iyaza ko ari interview yatanze mu cyongereza nibwo ari bubi reba ari anterure ubuyobozi bw'ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru mu Rwanda buramenyesha ko ibyatangajwe n'umutoza kuri cy'abasidiki w'ikipe y'abagore kubakinnyi b'ikipe y'abagore yagana kukiganijemo se yagana ya kubwira ngo wabyumvise kukiganije muri ritangazo yani harakano kabaye ka accroché hari kibazo cyabaye mu mvugo yawe parapore adversaire est-ce que ariko mu bariko nibyo bigera kugwa ko gutakaza akazi uretse no gutakaza undi yakoraga kahe akazi karimo akazi ko yaragafite kugira ashobora kumwanikira umwihanangiriza akazi ko yaragafite sibyo nyekiye kako jado returiri muri gana sidiki returiri muri gana imagine nkiri yamvugo yageze muri gana ni byiza ko umukobwa na ko umudamu ajya gutoza iyo returi muri gana so iri ni itangazo grace ntago reka tujye tugenda tujye mu ndani tumenye nibiki byari byo byose sibyo abanyagana na delegation ya gana before going back home mbere ko babinyujije muri interpretation zabo bari kumwe nabo they made sure bakoze ibishoboka ibyo ari byo byose kujya abaferwafa na ministere bumvishe ko bababajwe n'ibyo umutoza wa kipe nasionale yatangaje ibyo bintu uwo mutoza bamujyanya he nirashoboka ko ejo bona nabonye mbere yuko bahaguruka basubira iwabo basuye n'urwibutso rwa Kigali bonako bafashe ni n'umwanya wo kureba n'izindi ndetse bisaba ingufu yaba ministere na ferwafa gusiga bababwiye ko ari amagambo y'umuntu ku giti cye ntaho bihuriye n'ishingano yararimo zo guhagarika kugura no ku mafoto nta nubwo ibyo grace wamuganiye navuze yabyihore nta kibazo nawe witujyana witujya muri yosije uramenye witujyana muri yosije nasije ariko mbajyanye iyo yavuze si nibiki nuriza sibira mwavuga biratangaza ushaka by'abagabo kutubwira ko yagira nishatse kuvuga ibyo kuvuga ngo basa nk'abagabo kumona ku mafoto ari aba sportif basa nyine ntabwo turi bujye muri yosije amafoto ni amafoto ya nakubwiye ngo sikwe tutaramatisha ariko tunabivaho tujya kuyiba reba urabona sidiki ingenieur herisi muganira kubwiye ngo iki umupira ni tapis vert minota 90 ariko na hanze y'iminota 90 habamo ibindi bikorwa bitandukanye n'umupira kandi bizima aho umupira urakinwe aya mafoto ni nyuma y'umukino nejo bundi mama ibi ni ibikorwa by'ibindi bihugu wa karakteri diplomatiki wewe ntabwo uza gukritika morphologie z'abantu abantu baje gukina no hanze y'ikibuga baje kurekonesa ikise passe y'u Rwanda Ferwafa ni itangazo yahagaritse umunyakiraka wayo n'ubundi nta namasezerano yari afite grace yarabitubwiye yari umunyakiraka ariko ibi bintu jado wenda ntibi sinokorosora wabyukaga bigaragaza ni umwuka utari mwiza muri no hari ibindi ariko ndiye sicyo ndimo ndeba sicyo ndimo ndeba yavugwamo nibindi sicyo ndimo ndeba icyo ndimo ndeba aho icyo ndimo ndeba nanashimira Ferwafa imunsi ndabakirana icyo ndimo ndeba nanashimira Ferwafa eh nuko ibintu byica etique imigendekere donc imigendekere igusha ku ireme rya sport ibintu bibyica nuko babihagurukiye harimo izo babihagurukiye icyo kintu n'izo mvugo zitameshe nizere ko bibaye champion harimo indirimbo z'abafana reka nguhe urugero shehe hari indirimbo imwe iri popira njya numva no muri abana ba interscolaire aha ariho hose rwose ku nzego zose kuva ku rwego rw'abamateri kugera no ku rwego rwa professionnel njya numva mumbwire kubaza indirimbo z'abafana hari indirimbo sidiki igira ngo
bariya bakinnyi nta mutoza bagira nuwo bafite abatoza gukikati bariya bakinnyi nta mutoza bafite nuwo bafite abatoza kigori urabyumva izo zose ziraririmba no mu kicoro urumva amabaru wasanzwe kicoro cya mbere cy'abagabo yes ende bigiririmba bari yabakinnyi nta mutoza bafite nuwo bafite abatoza kigore ubwo ibyo byajemo hariya mu kwandikirwa ayo matangazo ndakubeshya bwejagura ejo bundi aha ngaha kuri stade Kigali Pele ababwejagura numvishe kandi iriya ndirimbo nge ndayize narayiririmbiwe ni nkiri hakurya iri narayiririmbiwe rwose iriya yo ndayize kubwejagura ndabize iriya ndirimbo bakunzi mwaririmbiye uwitwa Juvenal ejo bundi hariya mumubwira ko abwejagura ikibwejagura ubundi turakiza aha ngaha ibyo biraza kujya muri uwo mujyo turakangurira abanyamuryango ba Ferwa kwirinda imyitwarire cyangwa imvugo zitavuga ukuri aha ese bundi ziranye gute bona zireshya urumva oya kuntu bazitondeye ibi byadutse aha ngaha byo kudumbuza birajyamo muri uriya ehe birajyamo muri uriya umusifuzi aratwibye umusifuzi ni umujura urumva umuyobozi cyangwa umutoza iki ibyo by'ubujura iby'ubugambanyi ibyo byose biraza kujyaho sawa akabantu bagiye kuri tapivere abantu bakwigumiye muri football n'indangagaciro zanzwe ugatsindwa ugata nibibe yuko wenda yavuzwe na Grace cyangwa n'undi mutozo wari we wese ariko ngo baferwa afitangiye iki kintu na vaune move nziza thank you so much tujye kuri icyo kintu harimo rero no kutiga harimo no kutiga nyuma ya reaction ya federation n'inzego zitandukanye z'igihugu kubyo byabereye mu Bugesera kuri Saruma I was not expecting case nk'iyi umwaka utari wanashira amprise dosa rikaba mbi cyane iri implique na Grace wahawe amahirwe yo gutoza ikipe y'igihugu y'abagore I was not expecting it gusa makuru avuga yuko muri no ikipe mu byukuri n'umwuka utari mwiza umwuka utari mwiza cyane cyane bihere kuri selection mutoza dusubire ku isoko dusubire ku isoko dusubiye ku isoko mu byukuri ntekereza ko cyabi cyemezo cyanyuma ubone udashaka kumwexpose ubwo udashaka kumushora cyabi cyemezo cyanyuma cyo guha Grace gutoza equipe nationale y'abagore vis-à-vis antecedaye n'abakinnyi bamwe na bamwe izwi bizaba biri ukuri bitaba biri ukuri ariko ibyo Grace yanyuzemo nk'umutoza mwiza igiye yatozaga igice cy'abagore ko ni umutoza mu gice cy'abagore cyo cyumvikana champion nyinshi by'ubwabyo bituma byanze bikunze na mbere yo guhamagara hari abakini bazamwumva n'abatazamwumva notama bo muri generasi ikuze turabyumvikana hari igice kimwemera n'igice kitamwemera muri icyo gice cy'abagore therefore no kumwexpose ari nayo mpamvu sintekereza ko nawe ku ruhande rwe kububu kariyeri yarayo yarayijyanye cyane cyane muri development buriya development ikiza cyane n'umukozi wa Paris Saint-Germain Academy akaba umunyakiraka mu kipe y'igihugu turabyumvikana ntekereza ko c'était pas par hasard kuko nta ekipe nimwe muri premier division ya hano y'abagore Grace atatoza ibyo tubyumvikana ariko yihitemo kwigira muri development hariya ni ukubera iki mu byukuri kiriya gice cye yabayemo cya kariyeri yo gutoza parti y'abagore ahangaha ya yisize harimo some controversies zatuma ngo iyo umuhaye iyo nshingano yo kuyobora equipe nationale hari bamwe b'umutesha kuko bamwe barabyumva abandi bakabihakana kandi still muri cya gice cya ruhago y'abagore hari gice kimwemera n'igice kitamwemera muri icyo gice cy'abagore therefore no kumwexpose ari nayo mpamvu sintekereza ko nawe ku ruhande rwe kububu kariyeri yarayo yarayijyanye cyane cyane muri development buriya development ikiza cyane n'umukozi wa Paris Saint-Germain Academy akaba umunyakiraka mu kipe y'igihugu turabyumvikana ntekereza ko c'était pas par hasard kuko nta ekipe nimwe muri premier division ya hano y'abagore Grace atatoza ibyo tubyumvikana ariko yihitemo kwigira muri development hariya ni ukubera iki mu byukuri kiriya gice cye yabayemo cya kariyeri yo gutoza parti y'abagore ahangaha ya yisize harimo some controversies zatuma ngo iyo umuhaye iyo nshingano
iyo muhaye iyo nshingano yo kuyobora ekipe nasiyonali hari bamwe b'umutesha kuko bamwe barabyumva abandi bakabihakana kandi still muri cya gice cya ruhago y'abagore no wonder nakantu kose azavugiramo hariya ingendo zose azakora imitorezo yose azagira nibiki byose babiri under high roof Just a video, but what channel? Baby, she got quitter. No monosun would go now. Yeah, I didn't go that thing. Now we are no more one over Koga. We already are. I'm gonna say it at his performances. I knew we take what we got motors are true. At Tumaha, a selection of Azi, Kushawa show. It was your statement. Nam gada kuse ni byaho byuhurira naho byahurira yuko n'ubundi atari umutozo uhoraho uri umunyakiraka yatuma habazi buretse gato nkumva kurusha abashoboye buretse gato nkumvisha banashaka kujya gukina muri Ghana ugatsindwa yabasanga ari ahantu nabafasha ariko ubu baritanije baraka bakabirangiza bonyine ariko nimba ari ahantu nashobora I'm not sure if I'm going to be able to do this. Ariko anga twara nabyibajije nyamuri cyumwire dufite umwe mu banyezamu beza muri Tanzania use ninde wagombye kumenya usibye umutoza nabajije Eric ndamubaza Eric arambira ati ngiye nti bitandukanye no mu bagabo u Rwanda burugeze kuba kini 13 baba professionnels mu burayi mu bagore ndabwira none se federasira bizi nabo batoza bose baba bizi ni ikintu bona badashyiramo ingufu kimwe mu bintu umuntu yasaba ministeri ya siporo gukurikirana kuko nayo irabirayireba hanga byatangiye kugeraho noneho federasiyo ubu yashinjwa kwima amahirwe abana b'abanyarwanda kuza gukina igihugu cyabo niho byageze ubu niho byageze ubu imvugo nk'iyo ngiyo aho abantu batayivuga ni hehe ikibazo ufite ni kimwe nta nubwo ndi kuvuga ngo byimye abana babahiga njye namubona hari no kwima abanyarwanda ibyishimo ibyo ndabirebera kuri federasiyo ntabwo mbirebera kuri garasi sinumva kuri federasiyo twumvikanije do sinumva ukuntu abakinnyi b'abaprofesiyoneli baje avuga ari kuvuga ikinyarwanda akubwira ati ngiye hari ikintu nabafasha noneho se wamubashishe yanagusubije icyo wamubashishe ufite amatsiko kurumva yego mwabyumvise neza afite amatsiko Yeah, I'm going to show you. Yabari kiza cyane yego mukuru wa musaza wanjye nange arimo akina hano na wa divisio kandi asigutsinda neza ariko mu kinyarwanda yarakibagiwe neza ariko asigutsinda nta kintu kivuga mu kinyarwanda ariko azi icyongereza ariko yakubu abari hanze bo ni benshi musaza w'uyu akira mu cyiciro cya kabiri mu Buholandi gente ni kwibaza harimo no gutekereza kujya kuri level udashoboye kandi ufite abashoboye bagufasha nicyo kibazo gihari icyo kibazo ndagifite ufite abashoboye kujya kuri iyo level kuyikinamo kujya na utabishoboye